Ese je hawurya ingurube? Inde? Wowe. Si byaremwe se? Ubwo ubwo babisettinga ku gitsina cy'umukobwa cyangwa kwibere? Kugapipi k'umukobwa. Tubivuga gutyo. Cyangwa kwibere. Si abantu bajya bakora cyane. Bagase. Ko munseka. Ya numvuga nzakuvuga. Nuntuka nzagutuka. Kuko agenda gutuka iyo nkututse ufata inzira yo kujya kundega muri libo cyangwa ukabyuka ukikanga yuko ndi imbere y'umuryango iwawe mpari we urabona zigihe yavukiye bakibaza umubyeyi we kuko uriya mwana nawe mbona ari inkunguzi uriya ngo ni Immaculee ashinzwe irangamimerere ni we batumye kumenya ibyo bintu ese bamubwiye ngo abitangaze nicyo kibazo mfite ntabwo ibyo gihe nabyemera ndimbati bari bamubitse igihe nje bira bintu nari mbizi kuva kera si myaka 3 nishize sabe yakoze amafuti ahubwo inzego zibishinzwe iriya nkuru bayisiba cyangwa akuremo bari abana akomeze inkuru ayishyireho Yes reka nangire mbasuza bitewe naho mugiye muhamuherere hagi hatandukanye haba mu Rwanda Canada Kenya Australia Zambia Zanzibari hano hirya mu Burundi rwose ndabasoje ndabacengurukiye nicaye kuri Gritty Hotel ni hotel nziza iri mu Kiyovu ni hotel ushobora kuza bakaguha ibyo ukeneye byose dufite sauna massage dufite piscine dufite ibyumba bimeze neza ushobora kuza rero uvuye hanze y'igihugu cyacu kaza ukaharuhukira kugukura ku kibuga cy'indege ni ubuntu iyo ushaka gutembera aho ugiye ariho hose nubuntu baguye imodoka idugutembereza kandi utishyuye neza cyane nuko nguko rero bimeze niho twicaye nge na Djihad reka nsuze n'abanyarwanda bari muri Ukraine ubwo se bariyo bakora iki bariyo bakora iki bari kurwana oya kuki batataye ese bari guta ese ubona Putin yoroshye na ambassade yaciriyo kubiriyo irahari kubera iki batatageze none so babandi bari yo bose buzi neza ko batashye ni wabonye ejo bundi abantu bo muri Nigeria ukuntu bari bameze buri muntu nakeje mpangayikishijwe n'akanyarwanda kacu kariye kari hariye ariko ndizera ko leta y'u Rwanda ibi bafite ku mutima kandi nabonye ko nitangazo yararitanze okay ko bagomba kwegera aba ambasade y'u Rwanda ya hariya ikabajyana muri bira bihugu bya za Polonye ahantu nkaho ngaho je umeze neza yes meze fresh wambaye neza emi thank you ariko mora bivuga ni ndwa niyo ndwara ndwaye njyawe nyine ingofero wambaye yitwa ngwe nanjye nago mbizi ni kado bampaje nyine urebye ingofero wambara ubwo ingofero wambaye nyine izina ryayo cameraman se se yambaye nyawe yambaye nkiri nagari yawe yambaye niyo yambaye yitwa ngo iki kamerama ngo ni socks none se mu birenge wambara iki udupfukamunwa ariko we uzi ko udupfukamunwa utu twambara mano nyine buratse ngusobanure utu dupfukamunwa twambara ari ihene za twambaraga kugira ngo zitona inyi ihene natwe bagire batutwambike ahubwo noneho badushyireho umurinda nkuba cyangwa se umuriro w'amashanyarazi niba dushyiraho se urinda nkuba biragenda mudashobora kuzajya mujya kona ko murona abana babandi kubera ko utu dupfukamo ko turonana nukuri yes ubwo se ubwo urumva badushyira ubwo twaba ari udupfukamunwa bashaka kudupfukamunwa n'udupfuka bitsina byose udupfuka bitsina ko mukabije uburayi ese ndayi bari imwe cyangwa zibarebyiri nanjye navuze bwinshi uburaya bwinshi ndaya nyinshi nta ndayi bimwe ariko wari utanze igitekerezo abo bantu n'ubundi nk'uko iki cyorezo cya covid cyaje bagahita bakora inkingo vuba vuba bazakora system ku buryo umuntu nazajya ajya kugira kana kari hariya gatoya kubana batonya gusa abana batuya sebo ntibigize inshinzi ubwo wavuga ngo ni ku myaka ingahe turashaje dukeneye abantu uburyo wa murinda nk'ubuvuzi aki ukigeraho bivuga ngo stop bikamera nk'ibyaka inusenya ferouche
ku buryo urareba niyo ugeze ku gipangu nimugoroba harano nanyuze ku gipangu haraka amatara haraka ku gisozi bayita sensor okay na hano zirahari kuri hotel aho kandagiye hahita haka amatara wagira imbere y'umwana utaruzuza imyaka uraha kumwe hagati havuga ibintu nyine utasobanukiye ukuru bimeze mbeka bimeze nk'induze bikavuga ku buryo bisakuza bivuga nka ambulance ureba ukuntu ambulance ivuga wagera ku mwana bigahita bihuma cyangwa se ako kantu kakaba kari muri system ivuga ngo niba ugiye ku mwana mutonya kakakubwira magiragire ubwo babisetinga ku gitsina cy'umukobwa cyangwa kwibere ku gapipi k'umukobwa tubivuga gutyo cyangwa kwibere niba abantu bajya bakora cyane bagase ko museka bagasetinga ati mageragere mageragere charipu rip rip wafarip mbega ko kajingo bazakaba imbaryo ugakora hakuzu ko ari byo we leta nyamara tuyihaye igitekerezo nyamara ukuntu bari gukora ibi ese ubundi ko bari gukora zino systeme z'imoto zenda kutumara ha amafaranga yo uziko byaka ukagira ngo nintuze nyani bitwara amafaranga ukagira ngo namatsiere se yisaha kuki bari kubasha gukora ibi machine bashyira kuri moto ntibakora ututuntu bagomba gushyira ku bana babakobwa kuki batari kubikora bashyira inzogera zo ku ishuri inzogera je bazashyireho nyine bavuge rib bavuge ngo wapfa rib cyangwa wapfa mageragere uye wapfa ribu kuko mageragere uhagira wabanje guca kuri ribu uhagira waniyakiriye wapfa ribu iyo jingo bazayimenya ikore bayisetinge ku bakobwa kuko ribu iyo yagufashe bahita bakujyana hagati harweza amenyo cyangwa aragarete cyangwa aragarete cyangwa kicukiro cyangwa remera cyangwa remera akuzuka ribyo bakakwimurira hehe nyine iyo byaguhamye iyo byanze ni mageragere bajya kuvuga ngo iyo byanze ukuntu bakoze biriya bimashini bidutwara amafaranga n'abantu babikora bisubireho ujya kubona ukabona biri kwihuta nk'amatsiyerisi y'isaha basettingemo ibirometero nk'uko dukoresha amataxi yari aya yego bagiye bashyiramo aho kilometero kigera baducaginga amafaranga ariko ujya kureba gutya wahumbura ugasanga amafaranga yagiye biba bigiye ibirometero bibiri bya mbere ni 400 ariko iyo nyuma ya 400 yo byibara nk'amatsiyerisi y'isaha ntabwo mbazi urwego rubishinzwe rubikurikirana ibyo bintu sino turahaguruka tujyeyo ngenda mu wa mbere ko nkoresha moto nibasubize kuri tap and go yes rero ni Djihad turi kumwe tugiye kuganira kuri byinshi Djihad abantu bamufata nk'umusesenguzi umuntu uvugisha ukuri nyuma ya Brianne nyuma yafata ku mavuta nyuma y'umugabo witwa Pastor Gafaranga uriya nawe cyangwa Bishop Gafaranga nawe nguri mu bantu bavugisha ukuri ukuri kwinshi hari case rero hano hanze ariko bisa nkaho iri kugenda ikemukamo gake gake abantu bari kugenda ikemuka se iyihe rega buri y'umuyobozi ubishinzwe y'umuyobozi ya ndimbati mana we ndimbati mutuye ya ndirimbo yange yitwa haleluya aho bavuga ngo nturi nk'abantu ngo wanyibagije amarira yabansekaga kure yabanciraga imanza batari shyashya muze kuza kuyipina ingana zazayisangeyo Imana nibikora. Imana nibikora. Nibizi. Ariko nuza yabivuze impamvu nayo mvuze ngo wenda biri kugenda bisa nkaho bikemuka. Indeze. Immaculee. Ahubwo uriya mukecuru araza kubisubiza irudu. None se gute? None se iki? We uriya mukecuru. None se yavuze ngo yabikuye ku rwego rwizewe. Nese bamutumye ko ashinzwe transparency ashinzwe ribu. Akora muri ribu. Nimba rero bana bimubwiye yamenye ibanga. Buryo uzameni haho ntuzameni ibanga ku buryo se n'ubundi nimba koko koko haraho hari abantu bagiye bagaragaza kote bagiye babogamiyeho kada nyinshi zigiye zitandukanye reka nkubwire yemi abanyarwanda niyo mpamvu jyewe njya mbabwira bakavuga ngo Djihad Djihad abanyarwanda bareke kugendera mu marangamutima yabo sibyo bareke kuvuga ngo yari uwanjye ngo yari giye kuko la majorite abantu benshi baswewe bakiri abana babaterinda bakiri impinja ni nako gahinda bagifite bamwe na bamwe turumvikana so rero bareke inkiko zikora akazi kabo
ureke kugenda ukuntu wababaye wumve ko nawe ari kuri ya mwana w'umukobwa yababaye uri afite agasarabake bareke kujya gucima abanyarwanda dore muri iyi minsi babaye abagenza cyaha babaye abashinja cyaha babaye na ba president na ba presidente b'inkiko so bareke kugendera ku maranga mutima yabo batega amatwi bategereza ifirimbi yanyu ifirimbi yanyu cyane kuko ahubwo baraza kuza kubisubiza hehe irudubi uriya mukecuru yabikuye aho yaba yabikuye okay birashoboka kuko akora mu nzego buriya ribu yamutumye ngo agende abivuke simbize kandi nimba batana bimutumye yamenye ibanga yagombaga guceceka bivuge ko wenda nimba hari n'ibintu ndimbati wenda biri kumujyaho cyangwa se n'ibindi tutazi nubundi waba biri inyuma yatavuga ati tubigenze gute erega izi nduru dufite buriya ntanduru ivugira ivugira ubusa iyi nduru turi kukurikiza ndimbati n'uriya mwana w'umukobwa n'urubyaro rwe niyombi twafunze iminwa yacu tugaceceka tugaceceka tukadiringa n'ibyacu uzi ibibazo twebwe dufite buri muntu afite ibibazo bye byihari ubonye ko ikibazo cyuri ari cyo gikomeye cyane kurenza ibyawe pardon rwose yego wavuga uko byumva ariko ntiwajya guca imanza hari abanabonye bandika babagize abacamanza hey yo nicupa bari gufungiramo ariko amategeko y'u Rwanda ari clear batuze baceceke nibo banyira bayazana nibo batumye ibintu bijya kumugaragara Rwanda bazibe rero dukomeze tubote bombi twirebere ariko inkoni kubise mukebugira ute uyirenza urugubuza umugano ugezweho ngo aho umugabo aguye umutega kamera ngo ya ntago umutega kamera ahubwo uramusheta aho umugabo aguye uramusheta umutega kamera na mikoro kamera sari kamera yagiyeho si habaye koro none iyo kamera itajyaho uba warabimenye iriya kamera agiye kuri uriya mukobwa ntiyagiye kuri ndimbati ariwe mugabo tuvuge gutyo ehe rero niwe mugano ubuhari oya mushashye sha abanyarwanda barahimba imigani barazana nitabaho barazana niyahehe ariko imana nishobora byose aha reka noneho tube tuvuye kuri iyo point tujya kuri iyi point mwoka byaramwe sabe mugenzi wanjye ikosa mu mushinje yakoze ni irihe ko yakoze akazi ikosa ikosa sabe yakoze ni irihe ko yari ari mu kazi nkuko uyu munsi nge Djihad nge nawe turi mu kazi sibyo kandi itangazamakuru ni urwego rwa kane itangazamakuru ni urwego ruri mu buyobozi bwa kane bwa kane muri rubanda hanyuma YouTube ni ibitangazamakuru cyangwa ni isoko abantu muhahiramo mwaguye inda zanyu gute mutangazane proteke ibyo mwiboneye ni ibyo mwiboneye bimushaka ko bibinjiriza desore ntabwo ushobora kuzana umuntu hano utari isasu nkanjye ngo avuge ntabwo ushobora gutoragura umuntu hari uvugura ndagukururuka nk'ikimyira ngo azavuge uzana umuntu uvuga uri buze kwinjiza abantu baza kureba you get na abandi rero nabo bazana abantu inkuru yo utitaye ku ngaruka z'inkuru ukajya gucuruza YouTube ni isoko ni nk'uko wakwinjira mu isoko rya Kimisagara buri muntu aba umwaga tereka inyanya hano undi ntoryi hari undi fuhariya undi kihariya ugurishije intoryi arapepuka akagenda ubwo urutoryi mugure indagara muragura turumvikana niko bimeze so ntabwo nibaza ko YouTube biri mu rwego rw'itangazamakuru rurimo cyane kubera ko muri RMC iyo ugiye ukabarura cyangwa iyo ugiye kwiyandikisha iyo ugiye muri mu bashinzwe itangazamakuru usanga itangazamakuru hari abantu bamufite abakosora inkuru nk'uko tugira ibinyamakuru byandika n'amateleviziyo nka RBN urugero cyangwa n'andi mateleviziyo akora hano mu Rwanda hari aba shefu b'inkuru bashinzwe no kweditinga izo nkuru hari inkuru itagomba gutangazwa reka nkubwize ibyo bintu murabigira hano muri YouTube umva reka nkubwize ukuri
kuri 3D ni kuri 3D nyina cyacu dufite ni kuri 3D abantu ndabyemera bari bwicare n'ubu kugira ngo se kuganira nabanje gutanga raporo ndavuga ngo ngiye kuganira na Djihad tugiye kuganira kuri iki ngiki ariko ntuzi ibyo Djihad ari buvuge umva se tugiye kuganira kuri iki ngiki bama n'umurongo ngenderwa kubera iki ni igitangazamakuru gishinzwe kuvugira rubanda yego gutangaza umuvugizi kuri rubanda umuvugizi kuri rubanda gutangaza inkuru zifitiye igihugu akamaro ndetse n'izishishikariza abaturage gukurikiza ingamba za leta igihe cyose leta ivuga ngo dufite ibikorwa n'ibi ngiye no kuvugira buretse no kuvugira abantu batishoboye kugira ngo bakorerwe ubuvugizi bakorerwe ubuvugizi cyangwa bafashwe cyangwa bafashwe mwebwe urumva kwizo gahunda muzigenderaho yego hanyuma uzi ahandi mu bindi bigo uko babigenderaho rero ibyo by'abandi ntago nkanje nka Emmy ntago bindeba niyo mpamvu twice hano ari bavuga ngo umukobwa abumwe agatukisha bose rero izo nkumi zitambara ngo zikwize mu mugi harahari bagende bambare bikwize nuko rero none ndakubaza uyu munsi ko nabonye Sabe yabaye Sabe Sabe yabaye umugambanyi Sabe yabaye iki Sabe ni igice ntago bakamushinje ko Sabe yabaye umugambanyi yakoze icyo umunyarwanda wese yagakoze turumvikana yego icyo umunyarwanda wese yagakoze ariko atari buri atari buri wese ubonetse sibyo kuko buryo kibyatangajwe harundi hariya wicaye wumva uko byari bikwiriye kugenda yego hari inzego zibishinzwe ibitangazamakuru byanyu sinzi nimba ari ribu sinzi nimba ari izindi nzego zihariye sinzi nimba ariko byagakwiriye kugenda ariko ikosa yakoze jewe mushinja no kuri Instagram yanjye mpora mbivuga bagakomeza bari kumbaza bati ni iki kibazo gihari ndi kwibaza Sabe wabyaye w'umubyeyi ntagira n'impuhwe ngo azigire n'abana ejo nejo bundi atazi icyo bazaba bari cyo utwana tw'utuziranenge nka turiya tutazi n'ubusutwa murimo tutazi n'intambara murimo mukadusheta muri za kamera zanyu narabi byanteye umujinya byarambabaje biriya bintu nkuriya mubyeyi ntago yarakwiriye kugira gute kubikora ariko kubwa inyungu zuwari gukorera ubuvugizi cyangwa ze kugiti cyane nanone ubwo yabonaga yuko bagomba kujyamo kugira ngo inkuru ibashe kugira ireme ariko ntago bikwiye sinabyo n'amategeko avuga ko umwana utarageza imyaka 18 umwana w'imyaka 3 man adakwiriye kujya mu itangazamakuru ni twese twabaye ingoroje basi ese kurangara bite byawe bari kunza kureza bagatuma ntu wambiye nka bagutukira muceceke muceceke mwanze mwumve urwego rw'igihugu narwo urabizi ko mu Rwanda hari amategeko avuga ngo umwana utarageza igihe wikwirirwa ubivuga gutyo umubyeyi wabyaye yanagira impuhwe z'abari yabana none se Sabe ntafite abana arabafite none se ko atagize impuhwe z'abari yabana arabe ari wowe ari we njyewe pe ibindi simbyitayeho kuko ibyo yakoze n'undi muntu wese yabikora kubwe muhwe buretse gato ariko ntago yagombaga gushyira abana muri bino bintu n'ukuri kw'Imana na makosa ni kosa rikomeye cyane jyewe ahubwo ndi nshinzwe kubishyira mu bikorwa namubwira agakora ikiganiro akabye akagifata akuramo akabashyira hanze ahantu hatarimo bari abana kuko bari abana nibakura bazagira depression teye ubwoba keretse nuko u Rwanda ruzaba rwarateye imbere cyane tukaba dufite ibigo by'abaterapist bakabagana naho ubundi bameneka ya reka twizere ko nabandi banadukurikiranye batazongera cyangwa se n'umuntu wari wese niba bashaka bazongere nibi bare yakobekora kubera yuko
ibyo ngibyo nta hantu bi wenda bibarizwa bihanirwa nta tegeko ribihanari hari ubwo baje babyikorera nyine none se ko bashingira kubindi ibyo byo ndumva nyine ntaga ari ngombwa jiha itangazamakuru ryo mu Rwanda rifata gute itangazamakuru ryo mu Rwanda ntago abantu bose nkuko wambiye ko 3D hari inzego ifite ntaga ririmwe buri muntu wese araryama kumva yuko yabyuka yabaye umunyamakuru atanazi no kuvuga so rero tangazamakuru buri gihugu rigomba kurigira ahubwo bamenye ngo rimeze rite ngira ngo nta n'inzego zibashinzwe ariko zihari kuko giye nkibona iri ya nkuru sinitaye kubiri kuvugirwamo nahise ngira ikibazo cy'abari yabana nicyo cyo nahise ngira so rero nagombaga guhita ntegeka nkababwira mubanze mukure hiyo nkuru mukure mabana ubundi mukore ibyo mwagakoze so harimo bari kuvuga ngo bari abana baje babashyize mu itangazamakuru kuko hari cyari cyagambiriwe of course ni ikintu kigaragara none se si ikintu kinyere cyari cyagambiriwe none se wajya gufata umwanya wo gushyiramo abana nkande nge wari umwana ntago yajya mu niyo yaba ruwanjye cyangwa ruwundi buri muntu wese yagira impuwe ntago umwana wamushyiramo of course iyo mwagiye kuganira mu mwabanje kuganira ibintu tujya kuganira twavuganye uko turibuze ibyo turibuze kuvugana ho no nabandi rero bapanze ibyo bari buze kuganiraho kwavuganye uko ikiganiro kiri bugende ariko utazi wenda uko ndibuze kuvuga cyangwa natandi buze kubitwaramo yego so rero ntago ari byiza gushiramo abana jarabinenze ya ukuri kubinenga nura mu mama nawe yabinenze aravuga ati abakobwa kubera ikimwebwe muza mwitangazamakuru muzanye n'abana none se kuki umunyamakuru yemera kubashyiraho kamera ubuso abo twazanye hari abari kubareba ko batagiye mu kiganiro turi gukorana nuko badakenewe bitari ngo ubuse kosa ni ryo mukobwa cyangwa kosa ni ryo munyamakuru kuri icyo kintu mwagiye mureka gutagatifuza ibintu bitari bukunde kandi abanyarwanda ikintu kibazo mugira muzira kureba ibintu gutya mu gaceceka no kumva ibintu gutya mu gaceceka hey mu Rwanda dufite ikintu kitwa ngo siniteranye ntiteranye karakaraka ngiyebo nta muntu ntawe ntahiriwe nzajya nsamba shooting uko mbyumva mfa kuvuga ibiriho nta guhimbiye mfa kuvuga ibyo nabonye cyangwa numvise ujye uvuga ati nimumva kandi nzabavuga upfa kuba wantutse nanjye ndagutuka uramutuka ukamubwira byose by'iwawe ndagutuka ngutuka ku babyeyi bombi ibitutse byabereye hiki utabafite kuba wantutse birakureba upfa kuba warabigeze awe Niyo wabuvuka iki ku giti kamera igiki kigira amashami cyangwa imizi yese harimo abantu bari kuvuga ku reka wenda mpere ku babloga abagenzi bandi cyangwa abantu bakoresha social media nanjye nkoresha social media nawe urayikoresha hari akavideo kari guserikira kuri ya mwana w'umukobwa avuga ngo njyewe barambiye ngo ngubundi ngo umustari nkuriya uramufata ukamukubira nanga ukamwaka amafaranga menshi ngo bibiri ngo nta kintu byakumariye nyine baramubwiye urumva yumvise iki amabwire uriya mwana w'umukobwa bajya bavuga ngo umuntu ahitamo ibyo akora ariko nta hitamo ingaruka zabyo imana imwumve mutabare ariko kumva ngo abantu barakubwiye wari ufite ibyo uteze kuri uriya muntu sinzi niba mwana kuri iki kiganiro neza ngo nubwa mbere yararongo yararyamanye n'umuntu ukuze nka Ndimbati bigaragare ko na mbere hose yarongorwaga n'abadakuze to be honest. Sinzi kubera ko ntago baratangaza irangamimerere ry'uriya mwana ngo bamenye imyaka cyangwa tumenye imyaka afite ariko cyane cyane bazabaza ababyeyi Immaculee yavugiye ku gitangazamakuru bita ukwezi buretse wivuga ibyo bitangazamakuru hatagira ugutuka reka tuba ari twe tubyivugira uriya ngo ni Immaculee ashinzwe irangamimerere niwe batumye kumenya ibyo bintu ese bamubwiye ngo abitangaze nicyo kibazo mfite ntabwo ibyo gihe nabyemera dutegereje urukiko rubitangaze turumvikana kuko hazakurikizwa itegeko bazabaza ababyeyi buriya mukobwa igihe yagize gute yavukiye kuko irangamimerere ho turavuga dushyiraho itariki ya mbere z'iki sibyo basabaza ababyeyi b'igihe yavukiye cyangwa bajye mwirangamimerere barebe nimba barandikishije uriya mwana kivuka
barebe igihe yavuki bivuga ngo uri amwana yaravuze ngo yavutse ku itariki ya mbere yo kwa mbere niho bamushyiriye ari ku muntu uhindagura ko wumva ngo banamuteye onda kuri anniversaire yiwe bamuhereza amarura mu kwa 12 urafata uri amwana nta nawe ntazi kimitswe umwana utazi gutandukanya ijambo ryiza n'iribi njye kuri namwumvise ahubwo uzi kumva amagambo we urabona zigihe yavukiye bakibaza umubyeyi we kuri ya mwana nawe mbona ari inkunguzi ni inkunguzi burya nta mugabo udatongana mu rugo rwe nimba ndimbati yarazaga kamutonganya byabaye intambara ese hari umugabo udatongana mu rugo rwe no mu kiganiro yaravuze ngo yakoraga mu kabari ariko ndimbati we yakoze amakosa kera kera rwose kuko kujya gufata umugore nkuri ugufitiye abana b'impanga niyo ataba afite impanga niyo yaba afite umwana umwe ukamujyana gukora wagahagurutse ugakorera urugo nk'umugabo kuko zari inshingano ze bariya abana bari bagikeneye kurerwa na nyina batari bugende kuryamishwa ahantu ngo baze kuza kujya kufatwa ndimbati yagombaga kwita kuri uriya mukobwa n'abana be nkuko yita ku rugo rwe rusanzwe yagombaga kwita kuri bariya abana iryo kose yararikoze rwose nubwo yageragezaga kubitaho uko ashoboye ariko yaranamucunaguzaga twarabyumvise si byiza uriya mwana yarababaye yababaye agitwara inda yababaye agisama inda umuntu twite buriya birekirazira kumubwira nabi yabwiraga wabonaga yuko wowe ugiye gucumbikisha umuntu utwite bamubwira uko bishakiye nyine kandi umubyeyi utwite ajye anubahwa ntanabwirwe nabi ntahaga bagomba kubwirwa nabi sibyo harakantu uvuze burya iyo amagambo amabwire ni ikintu kitoroshye cyane buriya na ndimbati nawe ashobora kuza kicara hano akakubwira ibye akaguha proof zinafatika agahamagara na nyiri inzu yakodesherezaga uriya mwana inzu babikubwira ukumva ko ari byo buriya uriya mwana w'umukobwa urashaka kumbwira yuko ari ibintu bamusetizemo kugira ngo avuge ingo yagiye araramo buretse gato ese tuyobewe ko kuba iw'abandi bivuna nimba wakurikiranye ikiganiro umbabarire nyine nge usi cyo kurera mwana uyu muntu ukorera ku kwezi yavuze ngo uriya mwana ahantu yaratuye uko yarabayeho nuko bamwishyuriraga inzu kandi nabari abantu barebye kuri kamera naga ari abana babayeho nabi ese emi reka twese turi kuvuga ku byo twabonye turi kuvuga ibyo batuzani na ndimbati na tuzanira ibye tuzaza tubivugeho turumvikana uri ukuri n'ukwanyirako ni nakimana yaduhishe sibyo no kuvuga ngo rero cye ndumva nta mpamvu yo kubitindawe ese ubundi urebye abana bari hano hanze hano babayeho nabi harabo tujye duca ku muhanda baryamanye na mama wa nisazi ziri gutumuka uko wifite ukabafasha hari abana barasa neza n'umubyeyi arasa neza ahubwo buriya hari ibindi yashakaga birushijeho yashakaga ngo miliyoni 5 yazimuhaze yari kubiki nubundi kwa mufiti yabana none se zo miliyoni 5 zitabonetse umuntu acirwa ubwa urwa pirato cyangwa acirwa hiteka aho kuki tudakora ibintu dutekereje njye bati bari bamubitse igihe njye bira bintu nari mbizi kuva kera si imyaka 3 nishize nari mbizi kuva kera ariko nta mpamvu yo kuvuga uravuge birandeba n'abantu bari kwibaza ngo kubera icyo uriya mwana kuko nta bantu batari babizi uruva ahubwo nk'abantu bari babizi nk'hariya yabaga n'abo bayobozi ese abari abayobozi bo bahinduraga ibyangombwa babicurika babicurukura bo ko batabakurikiye se abafatanya cyaha bakaba ari gutuka abantu batangaje ibyo bintu nabo babakurikirane aha reka noneho twinjira kuri poet abana b'abakobwa b'iyi minsi wivuga abana b'abakobwa b'iyi minsi babaye indaya Uraro ubura umwana w'umukobwa ajya kugira imyaka 17 atazi imboro. Emi wibambwira wibavuga nuko ari uriya bibayeho ni benshi bagiye barongurwa bakiri batoya ahubwo ubu ngubu baraje wenda bavuge cyangwa bavugirwe n'ibiki byose ariko la majorite mubyeyi n'udacungana n'umwana wawe w'umukobwa arasohoka baramurongora bigize inkumi bari kujije ese icyo cyo ko batakireba umwana w'umukobwa agira imyaka 15 akatangira kwambara mini umubiri ni iki se arambara mini niyo mpamvu bashyireho ka kantu
bitari ibyo nyine umubiri nyine ni umubiri nyine urakururana umubiri ukururundi ubu se tuzabe nka wa mugani ngo amasara ryindi kaburara iki kinyejana turimo ntago birimo nta mukobwa uri kugera kuri iki gihe ntibari kujya kwiyamamariza kuri misi bafite imyaka za 18 na za 10 ningahe buriya bose ubapime nabagure nabagure umwana w'umukobwa imyaka 10 ningahe arasohoka akagenda ukumva kutujuru umubyeyi nkande ushinzwe iki se siyo sukufi uzajya uhahira umwana kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru nafashe n'umwanya mukarera abana banyu mukaganiriza abana banyu mukababwira yuko erega ikibazo gihari ku bana b'iki gihe ntago muri kubabwiza ukuri yuko nibasohoka nibatangira kujya mu mihango umwana ajya mu mihango afite imyaka 12 13 numubwira ko natangira kujya mu mihango tayari niyibeshya akarongorana bazamutera inda ati protege mutangira mu bigisha udukingirizo barabibahisha barabibahisha Njemba mbyigisha kuri Instagram yanjye bakavuga ngo Djihad wigisha ngo abana bakiri batoya. Reka mbigishe kuko ababyeyi babo bananiwe kubigisha. Yemwe ba ugitangira kujya mu mihango menya ko ninda wayitwara. Ni wibeshya nutabara ngo mama wajya gufasha kubara. Junyandikira mbiri mbwira itariki zawe nge nkubarira. So rero nago ababyeyi mu batoza abana babo kubabwira icyo kintu. Sino umva bazabatera inda Emil negamatwe bazabatera inda umugendo paka kuva hano nanuze kuva hani maka ariko se abantu badatinya abasaza urumva batinya umuntu muzima conjereko erega kuryamana n'umuntu ntaga ari ikibazo ahubwo menye uburyamanye nawe ubu rero noneho basige bana batega abana bakavuga batuye umuntu gutya na gutya ese uriya mwana ko yarazi neza yuko yanabivuze kuki niyo nda ariko n'Imana ishimwe ubwo atayikuyemo kuko yabyaye n'impanga dabani yo rero jewe rero nkoresha ama jewe muke mumpabarira mvuga ibintu uko mbyumva nuko mbibona nago nabwira abantu ngo mureke gukora imibonano mpuza bitsina kandi ari cyo ibintu bibereyeho ariko mumenye abana muryamana nabo udukoko tuno twana twarakutse sibyo ubundi urafata umwana mutoya nkande umukuru yabuze hase cyangwa bakuru ntibakiryoha ariko uzu umwana imyaka 17 ugenda akabana inda imyaka umwaka akabyara karera abana imyaka 3 akarwana nabo mu ere gutaba utabanambiye ntabarera yeah se kuza hano kuri social media nibo bakurerera abana Social media irangiza abanyamakuru nabo nonsense désolé dukomeze ubwo rero bibe clear Sabin ntakosa yakoze ntaryo rwo ikosa yakoze nuko yashyizemo abana muri video yeah naho bundi ariko birashoboka yuko ariko se ubundi ibi bitangaza makuru byo kuri YouTube muri nimwe mwabaye ribu kuko sigaye mbona mwara naho herohereje ribu akazi kabo basigaye babona makuru byihuse so hari nk'abaturage baba barapfukiranwe barapfukiranwe uza abaturage hari abadashaka kuvuga bapfukiranwe nyine nicyo kibazo so ugasanga wenda apfukiranwe n'umuyobozi runaka umuyobozi runaka wa hehe ntari kumufasha wenda nka mukuru umuntu wapfukiranwe n'umuyobozi runaka ujya ku rwego rubishinzwe YouTube hari huyu rero harimo abajyaho ugasanga bimeze gutya no gutya na gutya ahubwo nkiba je wundenganyije mfite urwego nshobora kujyaho uremera ko hari abantu batarashobora abanukirwa uburenganzira bwa kuki rero leta ishinzwe iki ni yigisha uburenganzira bwa muntu nyine ariko urabyemera ko hari abantu batarasobanura ndabyemera ariko solution ntago ari YouTube ugasanga ndi gukorana n'uyu nguyu muza reka nkubwire muzajya muza tubote twe tuzajya tubota abastari urabavuga hikire abaki erega abastari n'abanyarwanda nk'abandi hari itegeko ryo umustari rihari muri mu mategeko y'u Rwanda abastari n'abantu nk'abandi mureke kuba kubagira ibitangaza kuko itegeko nibashyiraho amazina yabo se ari kwirangamuntu nkozi kosa bashyiraho amazina yange yo kwirangamuntu n'abakiraho na Djihad. Djihad ni izina ryanjye ry'akazi bagomba kurishyiraho rino zina rirangaburira. Turumvikana. Rijya aho ubwo bazamba bare bararyongera kwirangamura. Ariko bashyiraho AKA. Niyo bagiye njye niyo ngiye niyo bandeze niyo bagiye kundega kuri ribu ngo harimo birabere. Ara bashyiraho ngo Djihad nkagiye. Ese Djihad urya ingurube? Yinde? Wowe. Si byaremwe se.
ibyaremwe byose ni ibyacu saka benzi ndakavutura nta muji hadurye inguru nabuzwa ni wabonye wawe ndi wayikubise iryo nizi na shambabarira ni nyamase ni wabonye wawe ndi wayikubise seje mu ndakayica nta muji hadurye inguru mbabarira ndagusabye so rero nta mategeko y'abastari babaho bose bahanwa nk'abandi bose bamenye ukuntu bagomba kubana n'abantu ahubwo bo bishyira bigira ibitangaza ngo nabastari ngo nta ubakoma buriya ndimbati yamenye ubwenge ntiyagombaga no kwitabira ya telefone nubwo yari kuyitaba yagombaga kumenya amagambo avuga ariko se so umustari cyangwa akanavuga ati icyo kiganiro wigishyira hanze ahubwo bari bari guteganya yuko azagaruka akazana we kuvuguruza ya nkuru ahubwo wenda harimo abantu bagiye babivuga ikintu bigiye bitandukanye bavuga ko ndimbati bashobora kuba yaravuze biriya kuko yumvaga ko reka ndimbati bari bamurangije ariko uzu munyamakuru kubwira ngo isanzure vuga hano hari inzego zibishinzwe zirabikurikirana ngo dukurikirwa n'abantu benshi hari inzego zibishinzwe zirabikurikirana ubwo surumva ikindi wakora ari iki uri isanzure ukavuga ukasama reka nkubwire uwapfuye ejo yaboze kubaho ni ukubana twibanire tureke guhemukirana yaka ni uvuga buraya akabana wajya bamugira nk'umusazi yaka uretse gato kimageragere winzanira mu biganiro byanjye naye uretse gato aravuga ngo irusororo ati nahantu abantu begeranye ku murongo yageze yose baretse se yango yagiye gushingura umuntu atari abantu bari irusororo ntashari bagirana nawa ngo na usuka amazi ngo yatembeye umuntu ngajya gusakuza natwe ntitwakagize ishyari ati namwe abantu nimwakagize ishyari eh niko yakayavuze eh ambo nukuri ntitwakagize ishyari erega aya ma youtube azarikora nakataraza kazaza izi youtube cecek gusa kuvugisha kuri ntikwica umutumirano kuvugisha kuri nibyiza kuko kuri guca muziko ntigushye aho kujya nta naho kujya kuko nubundi nabiriya byari bitinze kuzaza ubuse si beshi bari babiza ariko birinze kubivuga ngo bizagwe kubandi none sizi YouTube ko ari YouTube izishinzwe gukorera amafaranga no gutangariza abanyarwanda inkuru abantu bagiye bakira uriya mwana ni benshi ni benshi nyine ni benshi nyine ariko haro haba hariho w'intyo intyoza eh ubuse nene nawe kujya kuri YouTube kuri Instagram uzukuntu buriya ngiye mvugira kuri Instagram mba mvuga muri rukaka kuvuga ngo ndimbati yateje birandeba ntago bindeba kuko ntago bindeba reka burya n'umuntu wabitse ibanga njewe namugira inama njewe uzi iyo muranura mukobwa ariko mugira inama yo kujya kuri libu ntago namushyiraho telefone ngo mu filime cyangwa mfata abana be ahubwo namuhamagarira hari isange one stop center nimero zabo tuba tuzifite na libu nimero zabo tuba tuzifite n'abaturage bakwiye no kumenya n'izo nimero n'abaturage bakwiye no kumenya izo nimero kubera iki ese urashaka kumbwira ko ubundi aba baturage bo batari babize njyewe nari kumugira inama jya muri libu ariko nyine yari njye n'undi afite ukuntu abitwara buri muntu afite buri muntu wese ni inyogoye mugani wa wa mwana ababyeyi buriya mwana nta kosa bakoze ikosa bararikoze kuba bararebeye ibyo bintu mbere y'igihe ntibabikoreho bagategereza ko rubanda aribo bashetwa undi biriya byari kuva ku babyeyi buriya hari n'igihe ushobora kuvuga uti ubona ko aricyo ngo ntaba ari njye erega ikibazo cy'uriya mwana cyari kimeze nk'umupira mu kibuga aguhereza uhereza undi kitanturukaho niwumva ko hari n'undi bagihereje kumuhima ati nzagukorera ubuvugizi ejo nko gufata umupira ugahereza uwo kuri karindwi agahereza undi wakavuga ati ntibinturukeho buriya niko abantu bari bameze ariko nyine haba hariho intyoza mu gutangaza ibintu cyangwa se mu gukora ikintu ni kuriya nyine byagenze ntabwo ari kiriya kibazo cyageze kuri uriya ari hariya cyaje cyonyine kandi wibuke no muri koru sabahamagara ndimbati yaravuze ngo wibuke ko twabiganiriyeho ngo nkuko twabiganiriyeho nuvuga ngo ni ikibazo cyari kimaze igihe kiri muri processes mbega bari bari mu biganiro igihe cyarageze abantu bahera bavuga ati hari harimo ngo ariko njyewe sinashyigikiye ko byakagiye ku karubanda bangahe raporo twakabonye nyinshi buriya babyita hariya gusebereza umuntu muri rubanda turumvikana kandi abanyarwanda bose ubona ko bifata ukuntu bitandukanye ahubwo na libu yagize neza buriya no gufata ndimbati ni no mu rwego rwo kumukiza abantu bari no kumumerera nabi turumvikana uretse ko biri no mu nshingano zabo ni bangahe tujya twumva bafunze kubera gufata ku ngufu ntitumenye n'inyoni
nabonye n'umukobwa bafashe ku ngufu nese ubuno buretse ahubwo tukaba turi mu comment ngo ariko se ngo uyu mukobwa urugero Titi Brown ntibavuga yuko yafashe umuko yasambagije umukobwa ku ngufu hariho wigeze ubona ke none se raporo zingahe tubona zifa ziho z'abantu bafashwe ku ngufu cyangwa basambanyijwe ku gahato badatangazwa ubwo gatangazwa babikoze cyangwa nuko ndimbati wari umustari sava okay nta kibazo ni nyungu umuntu icyo kina gifite ni nyungu umuntu uwuhe muntu wo wahohotewe okay nuko rero burya kandi nanone biri hari inzego zibitangaza nkumu ndamutse mfunzwe ifoto yange singombwa ngo muhite mushyira hanze n'urugero inzego zibishinzwe nizo zigomba kubitangaza ariko wowe ufunzwe twanayimanika mu mujyi mu mujyi nta kibazo nkavayo nkabarega burandi batafite uburenganzira bwo kuvayo akarega ikinyamakuru simbi cyamushyiriye abana ku karubanda direct bahita banasiba inkuru kandi mbibabwije ukuri n'indishyiza akababara oya ntazagira buriya ntuzagira umuntu ushakamo indonke n'indishyi Jya wihigira ku giti cyawe ako kantu rero ngo kavugiwe muri telefone ati wibuke ko iki kibazo twakiganiriyeho njye narakumvise ahubwo nkibaza udavuga none se ubu ni iyihe ntego ariko sava mukobwa yakore ubuvugizi ni byiza kuko buri muntu wese abijisho rya mugenzi we natwe ibyo tuzi turabishyira hanze tubishyire hanze urabe ngo benshi barameneka bameneke tubishyire hanze nzafata abantu hano muri uyu mujyi nzi bashobora no gufunga igihe kirekire ntazi tubashyire hanze ribi gukurikirana kuko ayo makuru uramenyeshwe ndakwisabye byahemvuze bande uramenye nge ntago ndisutwa mvuga ibyagaragaye simvuga ibihishe nge se ndi imana buriya ziriya miliyoni eshanu abantu bari kuvuga ngo zo kugabana izihe miliyoni eshanu ntago kuri sabese ntago sabe amafaranga afite sayo kujya kuvugira miliyoni eshanu bamureke rwose kuri icyo ngicyo bite kuri kiriya kintu cy'abana ibindi babireke ibindi nta kibazo yakoze kuko ibyo yakoze nanjye nabikora n'undi yabikora ariko iriya kosa ryo gushyiramo abana njye sinarikora niyo mpamvu ndi kurirwanya sabe yakoze amafuti ahubwo inzego zibishinzwe iriya nkuru bayisibe cyangwa akuremo bariya abana akomeze inkuru ayishyireho bari abana gye sinshyigikiye ko bajya muri nibakura bazirebamo bati dore nitwe ubaye uri ndimbati ugafungurwa wakora iki nakwita ku byanjye no ku mugore wanjye n'abana banjye that's it gira ubutumwa rero utanga tunasoze nanagushimira mbonero no gushimira buri muntu wese nshimire n'umwanya wawe utanga n'umwanya wawe uha abanyamakuru muri rusange niki wabwira abantu bawe bagukurikirana bagira urukundo n'urugugereje abone mwatanze n'ibitenge twatanze ibitenge ntabwo urukundo ari gutanga ibitenge gusa ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda yego icyo wumva ko kitagukorerwa ntugikorere undi yes ni naho nsoreje imana iguhe umugisha Djihad nshimire kameramani wamfashije buri muntu wese mfasha nshimire great hotel mfasha kugira ngo ibiganiro byanjye byose bagereho ndabashimiye nitwa emi ni 3d tv imana ikomeze kubarinda Djihad imana ikurinde kandi kwagurira imbago imbago eh imbago ushatse kuvuga iki imbago zina bagenderaho oya eh imbago ni nko kwagura imigisha yawe imigisha eh no tayiharanira simana izazigutura imbere aha bye nabanzi bari hano hanze eh urabeho urabeho